Occupus Train Train Wakanda Time, Party Time, Tango Time, kama kene Wakanda Pesi na Oji Studio. Mimi ni Rocky Blessed Man alongside Chapa Chapa Muchapa Kiwanjani Wakanda Base, The Game Changer. Mugasobanuye, mbibutsa neza ko website usanga izi filimi ni www.wakandabasefilms.com. Twikomereze, episode ni 12, Kabira Twende Basi. Hey, ubona kamabwira iyi filimi ni ubuki, ni chocolate. Abavuze ngo ni chocolate bazi ibyo ari byo. Katwikomereze sasa, ndetse dutangira ahangaha. ये रही रुक्मिणी जी के आशीर्वाद Ntake rwose Mendi वाली मेहंदी ndetse rwose kubw'imigisha Nyagasani जी के आशीर्वाद का रंग चढ़ ndetse murasokorera buryo ki nimukimara kubisiga ibiganza by'umukwe n'umugeni biratangira kugaragara neza. Ikirori cyo gusiga amahina, disi umukecuru arababaye, yatanze impano कितना none umukazana yayanze. सुंदर है। Ariko mana, mbega shanete nziza! Hi, mwibuke Krishna iwabo ziripfura kubera ubukene. बहन के लिए है। Mbese ni akasisa ananya बहुत सुंदर है। ajya kuzana umunwa। बहुत अच्छी लगी। Ni keza rwose, kaba kamubereye akambaye, ntabyo uzi ko yakanze। और इतना बारीक काम कहाँ देखने को मिलता Ubone ko ari akantu keza nk'ako ngakubera kwepe है? वो तो बस abantu badesigninga ibi uburyo bugezweho दो दिन ही bajya bakora necklace zimeze gutyo pe। ना तो दिल खुश हो जाता है, नहीं? Ariko rwose izo अन्या बहन बहुत खुशकिस्मत izo style za kera zabaga arimo nanjye mirere na mirere है कि ये हार पहनेगी। Cyangwa se ninya aninya ni umunyamahirwe। बहुत अच्छी लगेगी, एकदम रानी जैसी। Kawe kamubereye rwose akambaye, wahita ugaragara nk'umwamikazi wecoje kasoha mu gacakaraho। नाम है तुम्हारा? Harya witwa ndi? Witwa ndi nuba ufite umunwa? Whatever. Ah, ibyo ari byo byose। अरे, तुम किसी ज्वेलरी स्टोर में काम करती थी? Ese waba warigize ukora mu iduka ricuruza biju? तो फिर? Oya. Nayo- Ntabwo ugiye kuzayikoramo। तुम्हें कैसे पता? Ese nicyo uzi ku badesigninga amabiju? Gold तो तुमने पहली बार देखा होगा ना? Urumva njyewe nakambara ikintu kimeze kuri Eh? Twagira ngo ni ubwa mbere ubonye ikirombe sha. Kuba karirya gakara gakara bireba। ये क्या तरीका है बात करने Ariko ananya ntabwo wakumubwiye gutyo। का? गई हो? Wibagiwe uko umeze, wibagiwe n'uburyo witwaraga uri muri Amerika? Eh? मैं तुमसे ऐसी भाषा की उम्मीद नहीं रखता हूँ। Ntabwo nari niteze ko ngaragaza imyitwarire nk'iyo ngiyo। मजाक। Nandi muri burage ubwo se wabonaga nkomeje? इतना सीरियस क्यों? Ni kubona wagira wifashe seriye kandi aramucyuriye, amubwiye nabi ngo none ngo ni burage। बात अब और ज्यादा सीरियस हो जाएगी अगर मेहंदी के मुहूर्त Ah, ibi byo ntabwo biri seriye cyane, n'ubundi ntabwo turi mu gihe cyo guharira gutyo muhinduye umusazi byanyabyo। लगाना Ahubwo reka tugende dutangire ikirori। शुभ काम में देरी नहीं होनी चाहिए। Kuko wowe wivuga rwose ibintu byiza, nta mpamvu yo kubitinza। वाले को बुलाकर लाती हूँ। Reka mpamagare rwose abantu babashushanyiriza। सबसे पहले मेहंदी आर्या और अनन्या के हाथों में लगनी चाहिए। Rwose umuntu uri buze kubishyira ku mukazana wanjye abikore neza. Ii, mbere yo kubakira abandi bantu bashyiraho amahina, bashyire ku mukazana wanjye n'umuhungu wanjye। इन दोनों के हाथों में Kandi bandike inyuguti ibanziriza amazina yabo rwose mu biganza byabo. Ibyo ndabikora rwose. Eh. Gagara ibirori byayo sosha ibimari kwezi ruri hano gakarawe, ariko ni ibintu byo kunywa amaji atabishoboye। क्या वो बोर हो रहा है? Ese byagenze gute, wabaye bored cyangwa? बोरियत भगाने वाली train. Arashyira ngo ngutemwe umunyati hasi wajya utuza gusa urakoze। I so wish Aryaman भाई चला आप मेरे रेल पर चलते। Yaba nahuraga nawe gusa। Beautiful. Sasa wanjye ntaba ari Ariyamani kubera ko niwe urenze ndakanagahushura niko gakara bari kuvuga. Disi Krishna bari kuzenguruka hose Krishna। मेरे सच। Ngwino tujyane hehe se tugende? Madam, बोलिए ना, मुझसे कोई गलती हुई क्या? Ese nama nakoze ikosa? Kya? Hari ikibi nakoze se? Amuzaniye ikirombe। गलती तो मुझसे हुई है। Ntabwo ari njye wakoze amakosa। में मेहंदी का फंक्शन है और तू ऐसे Ibera rwose byo gusiga amahina ku biganza bya Anenya सादे कपड़ों में। biri kuba, ariko uri kugenda rwose wambaye imyenda y'umweru mu gihe bari kwambara mu birori imyenda yindi itandukanye. We genda wambara iyi ngiyi, sibyo? नहीं ले सकती। Oya, sinabikora rwose. Eh, iyo myenda irahenze, reka reka, ntabwo se nyanduje। मैं नहीं पहन Eh, oya, sinayambara, reka reka reka. Gusa urakoze। नहीं है। Oya, ntabwo ikunze se? Oya. समान हूँ। Umeze nka mama wanjye। माँ से मिला सूट रेशम से भी Kandi umwenda ugabwe na mama। Wowe wuzuye imigisha. सुंदर। Ni mwiza cyane pe. मैं उस लायक। Ntabwo nkwiriye kwambara imyenda nk'iyi. Thank you madam, पर Urakoze cyane, ntabwo nayambara. Ujya ureba ubukene ukuntu ari bubi disi, umuntu aguhereza imyenda myiza y'igiciro ukaba wakumva ko itakubereye. Mwana wanjye, icara. तू तो हीरा है, हीरा। Uri umugisha. अपनी कीमत खुद नहीं जानता। Kandi rwose umugisha ntabwo ujya ugendagenda ahantu habonetse hose. Dowry को होती है। तू बहुत अच्छी है रे। Uri umuntu uhambaye. जो जहाँ जाता है Aho ugiye hose uhageze umucyo. तेरे पे खुशियाँ ले आता है। Ugatuma buri wese yishima, ukagarura inseko ku maso y'abantu, ni nkaho kanabezi. बहुत से लोग देखे हैं। Nagiye mbona abantu benshi bakorera amafaranga. परिवार मानकर Gusa ni muri bangabo bake muri bo bakorera उनकी खुशियों के लिए जी जान लगा देने वाले बहुत umugisha, बहुत कम लोग। Bakagerageza gukora byose kugira ngo abo bakorera bishime. मेरे परिवार को अपना परिवार कहा है। Uyu muryango wadufashe nk'umuryango wawe. तू भी तो मेरे परिवार की हो गई। Bivuze ngo nawe rero twemere tugufate nk'umuryango. Ese ikibazo ni ikihe, mwana wacu? नहीं मैडम, वो Nta kibazo gisi. Krishna byaramurenze. याद आ गई। Uhise unyibutsa mama wanjye. आज तक माँ के अलावा किसी ने भी Kuva yakitahira nta muntu n'umwe wari warigeze kumpa impano, akayimpana urukundo rwuzuye uretse mama wanjye. Nta n'uwigeze anyitaho pe, ntakubeshye. Urakoze. ठीक, मुझे भी रुला दिया तूने। Ariko nawe utumye numva nuzuye amarira tisi wa mama. Tarame. Ubone basore babwire nimba chéri wawe nta na rimwe ujya ubona agaragaza utuye imoso, ubona nyina ari kurira nk'abakobwa, jya umenya ngo ni Jean Damascene. Uwo ni bose koreka bose ngo yigendere kunyangirije make up kubera amarira. जल्दी से। Hambara imyambaro vuba rero maze uze hepfo twisanzurane. और हाँ, Kandi wongere kurira. मुझे मैडम नहीं। Utongera kunyita kandi mabuja, kibuze jya umuhamagara aunty, si byose komana. Hari ababyeyi ubundi hari imana z'u Rwanda zigenda aruka ahangaha, hari abo bari kwandikaho amahina. Hari imana ari hano. Off beat है। Hari uwaje kubyina. ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ sweet ਹੈ। Ah, ah. Barabyina baratwaza ko capuko n'abari kubibyina, mana yanjye. सा ये बड़ा ढीठ है, viral. Bazanyemo ari hari nawe tangira kubibyina, abyina raka raka. Mbibutse ko iyi ni episode ya 12 ndetse ni Krishna Mohan Turora na Krishna Ukanda Base, ndetse website ni www.wakanabasefilms.com, ndetse baza kugirisha n'umukecuru. Raka biriya ntiwabigena udahaze ingura hirese hi kuba ari kubyina. Hari uwamanutse mwana wo mu bakene disi. Dore Krishna ni ubukene bugira nabi, burya abakene nabo bakambara bakaberwa. Aba baramubonye kwabereye kuturusha. Krishna कितनी सुंदर लग रही है। Mbese nimurebe ukuntu Krishna asa neza. मैं बहुत beautiful. Ariko disi uri mwiza, uko twari tugize ni madamu Lucky. अभिनेता कि तुम ऐसी भी लग। Ntabwo nari nigeze nitega ko uri mwiza gutya. Krishna, आज से तुम इतनी प्यारी लग रही हो। Uri mwiza kurusha uko nabitekerezaga pe. भी कोई पसंद Ndi kubona hari umuntu ugiye kugutoranya kurusha undi muntu uwo ari we wese. यार, इसी की Ese kubera iki yambaye kuriya? Uzi ko wagira ngo ni ubukwe bwe? Ibyo wumva ishyari. महंगे कपड़े लेने की। Mbese yakuyeho amafaranga yo kugura imyenda ihenze kuriya, umva ishyari. फिर से दया तो नहीं आ गया इस पिछवाड़ी पर? Wangiye kumugirira umuha amafaranga iki se namuguriye imyenda? बेटा, Mwana wanjye, वो ड्रेस उसे मैंने दी। Igihe wamuhaye iriya kanzu, ariko ahantu nawe wikabye. देने की क्या जरूरत? Kuko ibyo watanze iriya mpano ihenze ananya, please. बेटा, वो इतना कुछ कर रही है हमारे। Ariko ari kudukorera byinshi. बस thank you के एवज में। Ntako muhaye ko kumushimira. बराबरी के गिफ्ट बराबर वालों को दिए। Ariko iriya mpano itangwa ku bantu bigaga, ntabwo tujya tuyihereza abakozi bo mu rugo. ना वो सर पे बैठ जाएंगे। बेटा, Ko वो bayisuzugura. नौकर नहीं है अनन्या। Uriya ntabwo ari umukozi wacu, ariko अगर किसी के बारे में अच्छा नहीं बोल सकते, nimba nta cyiza wavuga ku muntu, byibuze बुरा भी नहीं बोलना चाहिए। Nta mpamvu yo kumuvugaho ikibi. That's all. Mama ashaka gutanga impano. Okay. Kandi yabikoze, ibyo bireke. Hi, हमारे साथ डांस करो। Wahise tukabyinana rata, kinana natwe. Ah. Burya disi ubukene bukira nabi, nawe wambaye neza waberwa erega. Hi. Ah. Katwikomereze Krishna disi kwabyina. Ndetse ariya mani namukuraho ijisho, araza kumureba. Bogari, bogari, ngwino tubyine, bogari y'umujyi. Ndetse ari ngo niwe bogari muri Ngozi yose baramuzi. Dore Gakara, dore Gakara na nyina bari mu dupangu tubishwa. Ndetse disi Krishna akomeje akazi, komeza kwita kuri buri kimwe cyose, ntabwo yibagiwe icyamuzanye ahangaha kizangaha. Cyabonye Imana sayihuta cyihuta cyageze aha, yaje kuzimya akabuje kari hano. हे द्वारकाधीश जी, पता नहीं तब से मन इतना घबरा। Mana yanjye Krishna, sinzi impamvu natekanye। Mohan तो ठीक है ना? Mohani aba ameze neza. Kumbe Mohani kwiseta yagiye kugurisha impyiko। जी, मैं पहले से बता रही Mana yanjye, rero ndakubwiye, हूँ, चलो, पर मोहन को कुछ मत। byose ushaka ubinkoraho pe, ariko Mohani ndakwinginze mushyire kure y'ibibazo. Kumbe Mohani bagiye kumutera ikinya. Hey, isi gutya polisi zahise zihagera. Burya irebera abatinyi ntabwo igihumbya we bro. Polisi zirahageze, twirukanka, birukanka nawe kuri kimwe rukaza mutamaye amafaranga se, niba mufasha abakene kuki mutinya polisi? Mumpe amafaranga. Hey, kuki witaye ku mafaranga? Irukanka uvangakise cyangwa ubona ishyano. Hey. Polisi zamenye ko hari abantu bakora ibintu bya magendu, umwana ahita yitsimba. We mushakisha ahangaha turebe ko abakinga bari hano. Numva icyo uvugira ahangaha। ओ हाँ। Naracyasenga। ये पूछ लेती हूँ कि मोहन पहुंच। Reka mpamagare umukozi w'Imana amenye nimba Muhani yamugezeho. Mwibuke Muhani ari kugomba gutaha, ariko ataragenda yagonganye nande na Riyamani. Ko yakagonganye na Riyamani, disagwa mu maboko meza. Noneho aranyamubonye, abonye ibibereye ahangaha yakica itungo. Disa Riyamani hari ukuntu abona Krishna ntari birye, kandi reka ijambo ry'Imana riravuga ngo nukora neza uzemerwa. Kuba ari muri ibyo ngibyo, ariko to nyina wa Gakara tayari mfite yamaze kuyifata n'amafoto, ibimenyetso yabitse kuri RIB. Hehe. Katurore iyo hagafoto nyine rwose iyo bahita barikurana, ariko uko yakamufashe inyuguti yari banditse mu kiganza cya Ariyamani ihagarariye Ananya yahise ijya mu kiganza cya nde? Mohan कैसा है? Cya Krishna. Muhana ameze ati नौकरी से निकाल दिया, अब मोहन के बारे में पूछकर दया। Uyu mukinga yaranyirukanye bwa mbere, none ari kumbaza ibya musaza wanjye। Aryaman sir. Si kuki ndi kubona yitwara mu buryo ntazi? He, Muhana ameze neza ntabwo Krishna azi ko Ariyamani ariwe wamwirukanishije। इसको क्या हो गया? Uyu se kandi yabaye iki? क्यों उखड़ी खिड़ी क्यों है मुझसे? Kuki ndi kubona yandakariye? Ananya के तानों की वजह से ये काम तो नहीं छोड़ना चाहता। Ubu se nari gutekereza ko natumye asezera akazi? Uyu aza koga yakoze, ariko arebye mu kiganza, hey, yasanze mu kiganza amahina yamufasheho। Aryaman sir के चक्कर में मेरे हाथों में ही मेहंदी Ndabona disi za mehendi zinjiye mu kiganza। पहुंचा कि नहीं? Nta nubwo nzabaza umukozi w'Imana uko bimeze bya Muhana, reka mubaze ngo bimeze gute। Oh hello. Wewe, wewe, wewe। उन पे टाइम पास क्या कर रही हो? Kuki gutakaza umwanya kuri telefone? खत्म हो गया है, सब तुम्हें ढूंढ रहे हैं। जाओ जाके Abatetsi hari ifu babuze, ikintu cyo kuyireba mu bubiko। जल्दी भिजवाओ वरना सारे मैं। Nibona uyibashyire rwose। चलो जाओ कोई। Abashyitsi bagomba kubona ibyo kurya kare kirafubase. Ko yakakiye gakaravayo, gakaravayo, kandi abangaba bari gupanga imipango. Kura tanu wowe mama, kura tanu. Tugaruka ngaha, Mohan ari gucika kugenda, ariko nta gatege afite, nta nubwo wasanga yanariye. Gusa rugarukiyeho bari bagiye kumushyira ku ibagiro. Hehe. Katurore, mimi ni Rock w'Abanyarwanda alongside Chopper muchapa kiwanjani. Ibi byose byiza biva muri Wakana Base Entertainment, ndetse website rimwe rukumbi ni w3.wakanabasefilms.com. Yagize gutya ahangaha nakuyemo agapapuro, isi iri kumuzunguza। अपनी जान देकर भी मैं दीदी के लिए Nta n'ikintu na kimwe n'iyo nashyira ubuzima bwanjye mu bibazo सोचा था cyafasha umuvandimwe wanjye. के साथ दीदी Nzi ko bagiye kumereza amafaranga, iyi baruwa iranzanira akantu gafatika. उसके लाइफ के थोड़े प्रॉब्लम्स कम हो Ariko ndi kubona ibibazo birushaho kwiyongera. पर शायद मैं किसी काम Bari banze ntacyo maze. अगर आज वो Iyo police polisi zitabyivangamo uyu munsi, दान गैंग को nanjye nari ngiye kuba nakitangira impano, और मुझे पकड़ लेते, ariko polisi ziraje ziramvangira. दीदी की कितनी बदनामी हो जाती। Gusa nanone iyo mfatwa, mushiki wanjye bari kumugerekaho ibibazo. अभी पक्का हो गया। Gusa namaramaje. मुझे मर ही जाना चाहिए। Ngombe mpfe, ngombe mpfe. मेरे जीते जी दीदी के Kuko nyiriwe n'ubundi ibibazo bya mushiki wanjye birakomeza byiyongere munsi ku munsi. मैं अब और मुश्किल नहीं दे Nta bindi bibazo nongera kumuteza pe, wapi, ntabwo bibaho. को पैसे तो नहीं दे पाया, कम Nta n'amafaranga mbasha kuba nahereza mushiki wanjye. तक पहुंचा दूं। Byibuse reka ibaruwa izamugereho, मुझे ढूंढने में करा atazamara ubuzima bwe bwose ari kunshakisha. Hehe. Katurore filime iracaca mbere ni Krishna Mohan. Umwana aragenda, tugaruke mu kirori. देखो। Ese mehndi yawe yasojwe? चलो ना mom. Ese nawe ugiye uzi kubishyiraho? Yego, azanye amazimwe, sigira icyo ukora, gira nyine, gira gira. Ndaje mu kanya shaha ngaha. Bumaya ko kunywa, ariko yari ahangaha na Riyamani. Sir, वो कृष्णा store room में फिसल गई है, उसे जल्दी से Krishna ngo yaguye mu bwiherero तो ये बात hamwe babika ibikoresho, none ngo yaguyemo. रखना मेरा काम है। Ese akazi kanjye nako gushakisha abakozi bo mu rugo? Ah. Bayakeneye umwibwirire wana. बहुत कम लोग हैं यहाँ पे। Keretse kuri ibyo ngibyo jya umenya wabubwira, urabyumva? Baje kwibaraguza ahangaha. Hey! Ndetse Ariyamani arabyumvisha, Ariyamani yahise agenda kibona kuba ku Krishna ngo yakuye hehe mu bubiko tududu ni gakara gakara tatanga umufungo, koza akazi keza. जाओ। Weca mu rugo, ntongeye kugaruka ahangaha, urabyumva? Mukubita ipeso ryo kuyarya muri iyo minsi. Tugaruke ahangaha kuri Krishna, nako ni kuri Muhanda yashaka urusengero aho bari bamubwiye ngo agomba kuba ari ategereje mushiki we. Mwana yaraje aza ku kana kari hano. We petit, nyumva neza. हाँ पंडित Agapapuro genda ugahereze uriya mukozi w'Imana uri kubafasha gusenga. जी ने दिए। Mubwire ngo Muhani niwe ugasize, देने। ndetse ngo agasigiye mushiki we ngo aze kukamuhereza nahagera, sibyo? Genda. Muhani arasohoka, sinzi ngo Muhani ari gupanga iki, ariko yihebye ku rwego yumva ko atakomeza kubaho. Katurore mwana agezeyo hano akora mu mwitero. Bakwereke kurisha mama wa Gakara yamubwiye ngo ahangaha ngo aje kureba ngo ifarini yo gukomeza gukoresha bateka. Aza ahangaha nawe Ariyamani bamubeshye ko Krishna ngo anyereye yituye hano mu bubiko. Ariyamani aza yiruka. Mwibuke muri episode yabanje twize kumva Gakara ndetse na mama we bavuga ngo baze gufungira na Ariyamani na Krishna mu cyumba, hanyuma baze kubugereka ibibazo, vuge ngo hari affaire bari gupanga. Hey, yabonye ifu araterura kuyakije, bahise bafunga. Ninde? Ni mama wa Gakara, Kansirita, Kansirita. Hey! अरे मन की सबके सामने इतनी Ariyamani igiye kumusebereza imbere y'abantu bose, एक baby doll Ananya. maze umukobwa wanjye asigare ubwe yihagarikira ubu bukwe ajye gushyingirwa na Ariyamani. दीजिए, मैं आपको आराम से Hey, iminota mike rwose mbanze ngira utwo nitaho. Papa wa Gakara ugwa neza. बेटा, आरामन कहाँ है? Ariyamani yaciye he? मुझे मिलवाना है उसे। Ndagira ngo muhuze n'umuntu rwose. Who's dad? Oh, papa ntabwo nzi ahantu yaba agiye rwose. या हमेशा की तरह मुझे छोड़ के किसी Ariko wasanga yenda hari utu business agiye kwitaho ko atajya abisiga. Hey, sawa. Ushle. Reka muhamagare menye ngo ni ibiki. Utegereje gato. Uretse kudana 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 kudana. मुंह दिखाने लायक भी रहे कुंदन। Urabizi ukuntu dusabye? कहती तो तुम लोग मेरी बात मानते। Ntiwabyizera pe. मुझे select- Ntiwabyizera. मुझे store room में Gusa Ariyamani aciye mu cyumba cy'ububiko akurikiye nde? Mohan Krishna. अरे शुरू Tojya kwivuga se. शुरू तो उन दोनों के बीच Nabonye hari ikintu yavugutu iri kujya mbere. अरे Iki nabyiboneye rwose, reba naba reba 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 reba. Ntabonye muri buze kuvuga ngo ndabeshya, niyo mpamvu negeranyije ibimenyetso. अपने कमरे में चले गए हैं। Birebe rwose nawe. घर से कमरा लॉक कर दिया क्योंकि मैं जानती Bafungiye mu cyumba badasohoka, ntabwo nari mbizi ko mutari munyizere rwose. Dad, mom जो बोल रही है अगर वो सच हुआ ना, Papa, ibyo mama ari kuvuga biramutse biba ukuri, nahita nisubira mu mpaye. This. Ibi ntabwo nabyihanganira rwose. Buretse gato, buretse gato. तुम शांत हो जाओ हम Banza unyumve neza, ni ibiki bijya mbere? परेशान क्यों? Ntawe uri kuvuga iki ngo umuhungu wawe wowe hariya mariya yabaye iki, yapfuye? क्या पूछ रही? चलकर अपने बेटे आर्यन Icyo uri kubaza se umukobwa wanjye nshaka gushaka umuhungu wawe. धोखा दे रहा है वो। Nibaza ari guca umuhungu w'umukobwa wanjye inyuma pe. चलो। Tugende, njye kubereka, tugende, tugende, tugende. Hey. देख लीजिए अपने आर्यमन। Murebe buraya bari mu bucurashuzi barimo. Murebe, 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 murebe. Sa gufungura ahangaha kifungura. Hey. Gisanze Ariyamani yihagarariye ahangaha, nibwo yarakinagira ahangaha yatanabona na Krishna. Hey. Uyu yinjira gutyo, babyeyi barakurikira imiryango yombi. Hey. Sa gushakisha barabahuruje. क्या हुआ? किसको ढूंढ रही हो? Ikibi cya mbere nijye mu gushaka Krishna ari hese. Ese se wamenya ahantu Krishna ari? Nanjye ndi kumushakisha. क्या चल रहा है तुम दोनों के बीच में? हाँ? Hasoni, ibiki bijya mbere hagati yanyu mwembi? आयो यहाँ। Ntabwo wamureka wenyine ngo iki? He, to gakara, dore gakara. ऐसे कैसे गायब हो गई कृष्णा? Mbese Krishna yaba yabizimiye gute ko namubonye ari kuza ahangaha? Kumbe Krishna yavuye ahangaha yagiye kare, ndetse ari hano mu muhanda. Sinzi ko yavuye ahangaha gute, aho yari ari gute. Bakwereka icyagiye yabonaga ifarini yakiriye telefone. Nayo ngiye kuguhamagara. Muhane yakugezeho? Muhane ntabwo yaje, ahubwo yasize ibaruwa. क्या लिखा है? Ibaruwa ni iki cyanditsemo? Aramubwira yibuke Muhane yari gusezera kuri Krishna. Mana yanjye Krishna, ibi ni biki uri kunkora? Gusa nakwenyinze urinde Muhane ntagire icyaba. क्या चल रहा है मतलब? Ese ni biki uri kuvuga ngo bijya mbere? Ese wasaze? सिर्फ बातें कर रही हूँ। Ndi kuvuga wowe. तुमने कहा ना कि तुम मुझसे यहाँ ढूंढ Aravuze ngo washe gushakisha Krishna se. देखा तुम्हें यहाँ। Ndetse na mama yakubonye usanga. आकर कहा था कि उसका पैर Abantu bavuga ngo Krishna yaguye ahangaha, फिसल गया है, स्टोर रूम में वो गिर गई है। barakomereka. तो वही देखने आया था मैं कि क्या Ngiye kureba ngo ameze neza. नहीं है ना। Ariko niba utanyizera, ऐसे abajije musaza wawe. कहा था। Hari umuntu washa bivuga. Dore guseba, dore gakara si ntibikira. Niba wamubwiye bamwirukanye. Kwereka Krishna abonye ibaruwa musaza we yanditse ari kumusezeraho, bye bye, ngiye kwa data mu ijuru. Hey! Nta nuko dusoje episode yacu byari 12. Dukomeze episode na 13, ni kuri wa eshatu wakanabasefilms.com.